принято решение по проведению специальной военной операции. Ku itariki 24 Gashyantare muri uyu mwaka ubwo Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin yoherezaga abasirikare 2,200 bose muri Ukraine amahanga yaratunguwe kandi mu buryo bwihuse cyane n'ibifaru by'izi ngabo z'Abarusiya ntacyazitangiraga na kimwe zari huse cyane mu gihe gito zari zigeze mu marembo y'umurwa mukuru Kiev wa Ukraine. Byasaga naho nta gisebya zari zigiye kugenzura iki gihugu zigahindura n'ubutegetsi buhabarizwa hagashingwa noneho leta ijyana na politiki Uburusiya bwifuza mu bihugu bituranye nabwo ntabwo ariko byagenze mu mezi yandi yakurikiyeho no muvuduko w'ingabo z'Uburusiya wahagaritswe ibintu bitangira kugenda ukundi Abarusiya batangiye kwamburwa imijyi n'intara nyinshi bari bamaze kugenzura ibyo bihera mu majyaruguru ya Ukraine birakomeza ubu hose niko bigenda no mu bice by'amajyepfo henshi bice bagenzuraga byakomeje kugenda bisubira mu maboko y'ingabo za Ukraine kugeza ubu rero ingabo z'Uburusiya zimaze kwamburwa igice gisumba kimwe cy'akabiri cy'ahantu hose bahise bagenzura muri ibyo bihe bagitangiza intambara muri Ukraine impamvu z'intambara ubwazo ubu nazo zagiye zihindagurika ibyari bigamijwe cyangwa se byavuze ko bw'intambara yatangiraga ko ari zo mpamvu ziyiteye ntabwo ariko bikiri n'ibikiriho nabyo byongewe mibindi bishya bitari byaravuzwe igitangira kugeza ubu mu Burusiya ibiba muri Ukraine ntabwo byitwa ko ari intambara uburusiya bwahatangije nkuko bigarukwa hahandi mu nyesi ku Burusiya n'ibitero byihariye bya gisirikare bikorwa mu buryo bwihariye nyine intambara igitangira uburusiya bwatangarije isi yose ko ari ibikorwa ingabo zabwo zagiyemo muri Ukraine muri gahunda yo kwambura intwara abazifite bazikoresha mu kwigiriza nkana ku banya Ukraine bavuga icyurusiya abana afitanye amasano yihariye n'amateka maremare n'uburusiya icyo kikaba kimwe icya kabiri nanone kikaba gusenya ingengabitekerezo zishingiye ku mahame y'abanazi amahame y'urwango rukomeye ku barusiya n'abafite aho bahuriye nabo bose ibyo byose nibyo bintu by'ingenzi byari bigize ubutumwa ingabo z'Uburusiya zinjiranye ku butaka bwa Ukraine mu bitero byo mu kwa kabiri k'uyu mwaka nk'uko byatangajwe ibyo ariko ntabwo ari byo byonyine kuko amahanga yo yabonye muri iyi ntambara yari itangijwe muri Ukraine nubwo atari uko ngo Abarusiya bayitangije bo bagita ntabwo ari intambara kuri bo ariko amahanga yabibonye mahubwo umugambi wo gutambamira Ukraine ngo ye kujya mu muryango wo gutabara na OTAN kuko iri ruhande rw'Uburusiya budashaka guhuza imbibi cyangwa se umupaka ndije cako kanja kibarizwa muri OTAN abari muri uyu muryango bagomba kubarizwa mu bice byitaruye kure cyane imipaka y'Uburusiya kuko ari no ruhande mu buryo bweruye bisa naho barangije kumvikana ko bahanganye n'ubundi kuva mu myaka ya kuri kirangira ry'intambara y'ubutita mu ntangiriro z'imyaka 1990 Uburusiya ngo bwifuje ibihe byose ko Ukraine igirwa nk'ikibara ubutaka budakoreshwa hagati yabwo na OTAN bigasobanura ko Ukraine igomba kutagira uruhande rwari rwo rwose bugamiraho hagati y'izi mpande zombi Uburusiya na OTAN ako kanya intambara yatangiye ingabo z'Uburusiya zifite umugambi wo guhita zivanaho ubutegetsi muri Ukraine ibyo ngibyo Perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky aheruka no kubisubiramo agira ati Abarusiya ubwo batangiraga intambara y'abahangaha ninge bahinduye umwanzi nimero yabo ya mbere ninge ubwanje nka perezida cyangwa nk'umuntu ahangaha muri Ukraine bashakaga kwica mbere y'abandi bose ku mwanya wa kabiri bakica none habo mu muryango wanje n'inshuti ubundi bagakora ibyo bashaka biende muri gahunda zo guhindura iki gihugu nk'intara y'Uburusiya ibyo ngibyo babigezeho oya barakeka saho ubwo ko bazabigeraho byarabananiye Burundi nta nibizigera bibaho haba mu bihe bya vuba ndetse n'ibizaza Ukraine izagomba buri gihe irahanga hari igihugu kwacyo ahubwo kitazongera no kugira none haho gihurira n'Uburusiya mu gihe cyose bwaba bugetege kuko butegetswe ubu ngubu abana bacu ibyo nabo bakura babizi kandi bazakurana ingufu nyinshi mu kubiharanira nk'uko ariko nanone bazabana n'Abarusiya nk'inshuti ibyo ngibyo turabizi ariko inshuti zubahana noneho zihahirana mu mahoro n'ubwigenge ku mpande zombi nuko nguko Zelensky yabivuga uretse ibyo kandi mu mahame y'urwango ko bavuga ikirusiya ubutegetsi bw'Uburusiya ubw'intambara yatangiraga bwanagaragaje ko ingabo zabwo zagombaga kujya muri Ukraine kurinda ubusugire ndetse n'ubwigenge bw'abavuga icyo kirusiya kuko ngo hari hashize imyaka 8 yose bagabwaho ibitero bikomeye n'ingabo za Ukraine ngo zari zigambiriye kubakorera genocide no kubarimbura burundu muri Ukraine cyane cyane mu bice byo mu ntara ya Donbas muri za Luhansk na Donetsk ibyo byose ku ruhande rwa Ukraine bakomeje kuvuga ko nta shingiro namba byigeze bigira
ahubwo nka ministeri w'ububanyi n'amahanga wa Ukraine bwana Dimitri Kuleba akagaragaza ko Uburusiya ari bwo bufite gahunda yo gusenya Burundi Ukraine igahindurwa intara y'Uburusiya ibyo akagaragaza ko byananditswe no mu nkuru z'ubukangurambaga buganisha muri uwo mujyo mu binyamakuru nka Ria Novosti Kurundi ruhande kandi mu biganiro byinshi byakomeje no guhuza impande zombi noneho Uburusiya bwageze aho ngaho bwerurira Ukraine neza ko butifuza kwibarizwa na rimwe mu muryango wa OTAN ndetse mu kwezi kwa gatatu k'uyu mwaka ibyo Ukraine yageze aho ngaho irabyemera koko ariko nubundi hakomeza kuba izindi ngingo nyinshi impande zombi zananiwe kumvikanaho intambara irakomeza Waba utunze ibikoresho bya Apple ukaba ugihangayikishwa n'amashaje rapfa buri kanya hari amakuru dafite iFix Technology Limited Imaze imyaka irenga itanu ikemura mwene ibyo bibazo Ubu tuvugana kanda www.ifix.rw bikemuka ako kanya Ku bindi bikoresho byose bya Apple nta handi wabariza ni muri iFix Technology Limited We are Apple Devices Experts Mu mezi yakurikiyeho noneho ubutumwa bw'ingabo z'Uburusiya n'ibyari bigambiriwe mu ntambara uko byari byaratangajwe gitangira ibyo nabyo byatangiye guhinduka no gusubirwamo bikomeye ingabo z'Abarusiya zatangiye gusubira inyuma cyane noneho ziva mu bice byinshi zari zararangije kwigarurira kuva mu nkengero z'umurwa mukuru Kiev na Cherniv zerekeza noneho mu bice by'amajyaruguru ashyira uburasirazuba nanone inshingano zazo zirahindurwa zigerwa izo kurinda intara yose ya Donbas ariko ikabiyo yonyine gusa byihariye cyane cyane ariko nanone ubwo ngo bw'uturere twa Luhansk na Donetsk ariko aho ngaho ni nabwo ingabo za Ukraine nazo zari zitangiye kwihagararaho bikomeye zihagarika umuvuduko w'ingabo za Barusiya mu bikorwa bitandukanye byahagarariwe n'ishusho yo gusenya umurongo w'ibimodokari byinshi by'intambara by'Abarusiya byerekezaga ku murwa mukuru Kiev umurongo muremure cyane icyo gihe w'ibirometero bigera muri 64 ibyo bimodoka bishoreranye byerekeza Kiev Isura noneho intambara yatangiye kurwanwa mu yarahindutse ahubwo ingabo za Ukraine abarizo zitangira kugaba ibitero ku Barusiya ingabo zo Burusiya muri Ukraine noneho zigumana inshingano zo kurinda ibice zagenzuraga byonyine uhereye ubwo kimwe cya kabiri cy'ibyo bice byose nabyo bamaze kubyamburwa bisubira mu maboko ya leta ya Ukraine ahanyuma baheruka kwamburwa n'umujyi wa Kherson ku itariki 11 muri uku kwezi ariko nanone mu kwezi kwa gatanu hagati ubwo ingabo z'Uburusiya zafataga umujyi wa Mariupol ubarizwaho n'icyambu cy'ingenzi cyane ibyo byagezweho nyuma y'urugamba rukomeye cyane rwari rwararambye ni igikorwa cyahaye Uburusiya nanone impamvu yo gukenera kwigira imbere bakenera kwigarurira n'ibindi bice by'ubutaka mu majyepfo bwatuma bahuza icyo gice cyose n'intara ya Crimea bagenzura kuva mu 2014 icyo gihe Uburusiya bwagenzuraga noneho Luhansk abagifite n'ubu ku munsi mu ntambara hicwaga nibura abasirikare b'abanya Ukraine bagera ku ijana byose bisa noneho n'ibyatangiye gusubirwamo cyane ibyo bitangira noneho ubwo muri Ukraine hoherezwaga intwaro zihanura indege n'izisenya ibimodokari by'intambara ku bwinshi n'intwaro zahuriye mu biganza by'ingabo za Ukraine ku bwinshi ziva mu bindi bihugu bitandukanye mu burengerazuba bw'isi zirimo na rurangiranwa HIMARS z'Abanyamerika aho ingabo z'Uburusiya zatangiye kunanirwa kongera gutera umutaru wari wose ku butaka mu kwezi kwa cyenda Vladimir Putin mu Burusiya nibwo nawe yasohoye itegeko ryo gushyira abagabo n'abasore mu gisirikare ku ngufu haherewe kubigeze kukebarizwamo ngo bose boherezwe noneho mu ntambara muri Ukraine benshi icyo gihe bahunze Uburusiya ariko we yarakeneye abarikira 300,000 nibura ngo barundwe ku murongo wose ufatwa ngo nk'umupaka hagati y'ibice bagihenzura ndetse n'ibibarizwaho ingabo za Ukraine no murongo ubu ngubu waramburwa ku birometero nibura 1,000 hagati y'impande zombi ibintu byatangiye kugorana cyane noneho ubwo Uburusiya bwemeraga kandi bugatangaza ko bwiyometseho Luhansk na Donetsk n'ibice n'ubundi bari basanzwe bagenzura ariko kuri urwo rutonde bashyiraho na Kherson na Zaporizhia nyamara kandi ibyo bice byombi ibyo byari bikiri mu ntambara batarabigenzura ijana ku ijana bidateye kabiri rero Kherson nk'umujyi ndetse n'inkengero zaho barahahunga hongera kugenzurwa kandi n'ingabo za Ukraine kwabaye gutsindwa aho ngaho mu buryo bweruye ku rugamba kimwe n'ikigambiriwe mu ntambara nk'iyi ngiyi n'ubwo yigikomeje kandi nta n'icyabuza ko hari ibice bizakomeza guhindura uruhande rw'ubugenzuzi n'inshuro wenda zirenga eshatu bamwe bahafata abandi baza kuhabavana bigasubirwamo kenshi noneho guhera mu kwezi kwa cumi gushize Uburusiya bwongeye guhindura imirwanire muri Ukraine ubwo General Sergei Surovikin ariwe wagirwaga umuyobozi mukuru w'ingabo z'Uburusiya ziri mu ntambara muri Ukraine
gahunda noneho yashyizwemo ingufu yahindutse yo gusenya ibikorwa rembezo ku ruhande rwa Ukraine kubirimbura mu buryo bukomeye kugeza ubwo ubungubu hejuru ya 40% by'ingufu z'amashanyarazi zose muri iki gihugu byangijwe bigatuma umuriro utagera mu ngo nyinshi mu bice bitandukanye by'iki gihugu cya Ukraine. Naho imbere ku rugamba vuba ahangaha ubwo ingabo z'Uburusiya zahungaga zigaca umujyi wa Kherson, icyo gihe abasirikare 30,000 bose b'Uburusiya basonekiwe kwambuka uruzi Dnieper. Ni kumwe na komu gutsindwa gukomeye mu rugamba rumwe muri iyi ntambara ku ruhande rw'Uburusiya gukurikira kuva mu bice by'inkengero za Kiev na Chernihiv mu kwa gatatu ndetse no muri Kharkiv mu kwa cyenda bagati inzira zerekeza muri Kupiansk na Izium. Uretse n'ibyo ngibyo, kunanirwa kw'ingabo z'Uburusiya nabyo ni ibintu nanone byashushanijwe no gusengwa kurohwa k'ubwato bwabo bw'intambara Moskova bwari ndashyikirwa mu mateka y'igisirikare cyabo kirwanira mu mazi, kimwe nanone no kwamburwa ikirwa cya Snake Island mu nyanja nto yirabura. N'intambara ku rundi ruhande ikomeje n'ubundi ku buryo nta n'uwahita amenya ngo izarangirite, cyane ko n'Uburusiya bwarangije kugaragaza nanone ingufu zikomeye mu kurasira kuru rufaya rwa misile z'ubukana zirimbura byinshi. Ariko nta n'ushobora kwemeza na gato ko intambara Uburusiya yabugendekeye mu buryo bwateganyaga kwizagenda bukiyitangiza. Byose ni ibintu byahindutse cyane. Naho ku ruhando mpuzamahanga kandi, mu minsi ishize ubwo Uburusiya bwageragezaga guhagarika amasezerano bwagiranye na Ukraine yo gusohokura ubucuruzi bw'ibinyampeke, Ukraine yaciye nyuma ibyo yumvikaniraho neza na Turkiye ngo bafatanye ubucuruzi bukomeze, bahitamo kubigenza uko nguko. Uburusiya nabwo bubonye ko byashoboka kuko butanabirimo, nabwo buhitamo kwisubiraho bemera ko ubwo bucuruzi bukomeza amata agakomeza guhaguruka mu byambo bya Ukraine. Icyo nacyo cyabaye izindi intege nke no kubura icyo bakora ku ruhande rw'Uburusiya. Ikindi cyihariye nuko nanone umugambi w'Uburusiya bwatangiranye wo gutambamira ukwaguka k'umuryango wa OTAN hajyamo na Ukraine uwunguusa n'uwabupfubanye bikomeye biva mbahobwa ikinyuranyo cyabyo, kuko urugendo rwa Ukraine rwo kujya muri OTAN rugikomeje. Ariko noneho si nayo yonyine, ibindi bihugu nabyo byari byaratenye kuyijyamo ku gitutu cy'Uburusiya, byarabitinyutse babonye imirwanire yabwo muri Ukraine bituma ibindi bihugu nka Sweden na Finland nabo babikora. Byose ni ibihugu ubundi bitari kubitinyuka mbere y'intambara muri Ukraine. Ibyo Perezida w'Uburusiya Putin ashinja Ukraine byatangiye avuga ko Ukraine ubundi atari igihugu cyanatandukanywa n'Uburusiya, kuko ngo cyahoze ari igihugu gituwe n'abaturage bamwe kuva mu kinyejana cya 9. Ibyo nyuma yaje kubihindura none havuga ahubwo ko Ukraine iri guca ikirusiya hose aho ngaho muri Ukraine, kandi ko OTAN ishaka kuyifashisha nk'ibirindiro byayo igambiriye gusenya Uburusiya, kandi nanone ko Ukraine yari mu migambi yo gucura ibisasu kirimbuzi byo kubangamira umutekano w'Uburusiya. Ibyo ngibyo ikabishyigikirwamo n'Abanyamerika n'abandi muri uyu muryango wa OTAN, mu gihe kandi Ukraine bizwi neza ko ari nayo yemeye ubwayo gutanga ibisasu kirimbuzi byose yari ifite ikabyohereza mu Burusiya mu 1991 nyuma y'amasezerano mpuzamahanga kudakomeza gukwirakwiza ibyo bitwara mu bihugu byinshi mu isi. Ibyo Ukraine ntabwo yigeze ibihatirwa na gato, ni ibintu byakozwe mu bwumvikane. Nubwo nanone ibyo bihe bitandukanye n'ibi ngibi koko, bikaba bidashobora no gusobanura ko noneho Ukraine ubu ngo bitandakenera izo ntwaro kirimbuzi. Kunanirwa cyangwa se gutsindwa intambara ku bandi muri Ukraine nk'uko biri gukomeza kugendekera Uburusiya, ku rundi ruhande bisa naho ari igikorwa cy'umuryango wa OTAN ku ijanisha rinini. Ni ibihugu byo muri uyu muryango byahaye Ukraine intwaro zose ndetse n'ikoranabuhanga ryose n'amakuru y'ubutasi, byose byakomeje gushegesha Uburusiya bikomeye kugeza ku bitero shuma, nabyo byakomeje guhitanira rimwe abasirikare bakuru b'Uburusiya barimo n'abigeze kuba bayoboye abandi muri iyi ntambara, kugeza ku ntwaro zose zigezweho zirimo n'uburyo burinde kirere kimwe n'ibitwaro bisenye indege n'ibifaru. Icyo utari takoze ni kimwe no kohereza ingabo ku rugamba gusa, ariko kandi nubwo nanone abanyamerika na OTAN nabo batabura kubihakana abafite uruhare runini cyane mu gutumya intambara ibaho, kuko nabo bahindaguye amasezerano yose babanje kugirana n'Uburusiya ubwo intambara y'ubutita yarangiraga, bagasezerana ko uyu muryango wabo utazigera na rimwe wagukira mu bice byegereye Uburusiya. Ariko ibyo ngibyo ntabwo babyubahirije, barakomeje kugeza mu marembo yabwo naho ngaho muri Ukraine. Ntacyari kubuza rero Uburusiya kurwana ntakabuza. Hagataho ngaho uko biri kose, ibigiye gukurikiraho noneho nyuma yaho Uburusiya bukomeje gutakaza ibice byinshi bwagenzuraga kugeza ubu ngubu, byaba ari ibindi kuko ari nabyo bizagena burundu gutsindwa kwabwo muri iyi ntambara muri Ukraine, cyangwa se bikaba byasaba nanone andi masezerano yihariye
yahagarika intambara Uburusiya bukaba bwagumana ubugenzuzi bwihariye mu bice by'intara ya Donbasi bugenzura ubu ngubu cyangwa se nanone ibindi bibazo byihariye biteye nka misile zatangiye kurenga imirongo y'ahabera intambara zikagwa muri Polonye ibyo bikaba byatuma intambara ikomera n'ingabo za utani zikayenjeramo byeruye cyangwa se nanone cyakomeje kwikangwa cyuko hashobora kwitabazwa ibisasu kirembuzi nabyo bikaba byagerwaho noneho uko biri kose nubwo nta kabuza intambara ubu ngo bikorwa mu buryo butandukanye cyane nuko abarusiya babitekerezaga ubwo bayitangizaga ariko kandi yo iracyarwanwa byinshi ubu ngo byahinduka cyane bikaba byafata n'undi murongo mu gihe iki ari cyo cyose iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika Mac computer iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi turabafatanya bikorwa kandi ba positive BGH turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagira nari bikorere ya computer z'iki kigo hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho bya Apple byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo tubarizwa muri Atene Building etage ya kabiri mu cyumba 050 waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 2727 cyangwa nanone kuri 0788 44 20 63 iFix Technology Limited. We are Apple Devices Experts.